niyo mpamvu uyu mwana amaze imyaka umunani yose imyaka umunani ntago ahaguruka kuba yavuka ntago ahaguruka ahora aryamye niyo ngo niba aryamye hano hasi ntabwo yabyuka niyo no kurya mwabonye ko umuntu amutamika burihece cyose niyo ashatse mu byo kujya kwituma cyangwa se no kunyara byose abikorera aho ari mwese abadukurikiye kwihe umureti ijyi turabasubije tubifuje ibihe byiza tubasaba umugisha w'imana mwese abadukurikira murawe gaciro gakomeye kuko ni byinshi tuganiraho kandi by'umumaro ndetse bidufitiye umumaro nawe bikabagirira umumaro dukunda kugaruka kenshi tugana ku ijambo ry'imana uyu munsi rero nituri buze kugaruka cyane cyane ku ijambo ry'imana rirenze kuvuga ngo mwite ku badafite shingena rugero nibyo jambo tuza kugarukaho ngendikuza emmy tubana mu biganiro byinshi bitandukanye by'ihumure tivi ndetse mu biganiro bihumuriza abantu ariko none uyu mwanya turi mu kiganiro gisa naho gikomeye ariko cy'ihumure ku muryango umwe turi kumwe uyu mupapa turi kumwe murabona ko akikiye umwana akomeje kugenda mubona mu mashusho agiye atandukanye agiye kuza kutwibwira atubwire aho atuye uko bahita hanyuma atubwire n'ikibazo uyu mwana afite hanyuma njye nawe tuze gukora uko dushoboye aho hasi uri kubona nimero zanditseho mu mazina ye izo nimero ushobora kuzihamagara ukamufasha uko ushoboye imana umugisha reka byose tuze kubigaruka muri iki kiganiro kitari buze kurambirana papa watangira abibiri abadukurikiye murakoze cyane ba nyita manaliya jean pierre manaliya jean pierre ntuye mu majyepfo y'u rwanda mu karere ka gisagara mu murenge wa Musha mushakagari ka kigarama umudugudu wa ka umudugudu wa ka karugumya ni mu karere ka gisagara mu murenge mu murenge musha musha mushamusha hanyuma tugira umugisha wo kubana nawe muri iki kiganiro cy'uyu munsi kugira ngo tugire byinshi tugarukaho ku buzima bw'uyu mwana ariko nawe iyo uvuga wumva ko ijwi ridasohoka neza cyane ko nk'uyu mwana umuntu aragerageza wagize ikibazo cyo mu kuvuga hari ukuntu uvuga n'aho kuvuga ngo nawe arwaye indwara ya mugiga igihe n'indi mutoya mugiga ufite ababyeyi bawe ntabwo bagukingije mugiga numva ngo ntibaragerageje nyine ariko ibyo ari byo byose nyine ubwo niyo mpamvu hazamo akantu ko kuvuga umuntu atega hanyuma uri umugabo urubatse cyane ufite umugore umugore n'abana bane uyu mwana ni uwakangari uyu mwana ni uwa gatatu hanyuma yagize ibihe bibazo ni ukuvuga ngo uyu mwana amaze imyaka umunani yose imyaka umunani ntagahaguruka kuva yavuka ntagahaguruka ahura aryamye ni ukuvuga ngo niyo aryamye hano hasi ntabwo yabyuka niyo no kurya mwabonye ko umuntu amutamika buri icyo cyose niba ashatse mu byo kujya kwituma cyangwa se no kunyara byose abikora aho ari kuko ntabwo anavuga ni umwana wa kangahe ni umwana wa gatatu umwana wa gatatu afite umwaka umunani ubwo burwayi bwo bwatangiye kugaragara gutiryari ni ukuvuga ngo byageze mu mezi cyangwa umwana yiyegura cyangwa se yabyuka amezi atandatu bwo hashira umwaka tubona umwana afite ubumuga tumujyana mu bitaro bya kaminuza ariyo y'u rwanda rwa bwamuha taransiferi iyo yuheye kumujyana hari inyanzagatagara inyanzagatagara gatagara hatanze amafaranga atagira ingano gihe ntabwo bakoreraga kuri mituweli ntabwo nina uturima twanya ino ifite gurisha nundi utungo twanya ino ifite mabuza imyaka itatu yose rirambira mbwembu mbona ntagihinduka nyuma yaho nakomeje ndwara n'urundi ndiho nyuma yaho n'abanyamuganga handi kigali ubwo nabwo namugereje muganga wigenga umwana aramugorora tubona ari ariko ubwo umuganga nawe kubera ko akora pirive ari umuganga wigenga yadusohokaga miliyoni zirindwi kugira ngo abe yamuvura agakira bwenyuma yahore umwana tukibonye mu rugo tukibonye mu buzima busanzwe turabakene rwose twifuza abagira neza bakitanga kudufasha kuri uru rugamba turiho miliyoni zirindwi uwo muganga iyo amuvuganya akubwira ko uwo mwana yamuvura agakira mbere yehoraga aryamye ntabwo yababwiye akiri hari igataga ariko nyuma yehoraga n'umuzanye ntabwo uwo muganga hano i kigali uwo mwana aricara mwayibonye ariko nubwo agenda akurura akabono ariko aricara akamara amasaha menshi nyine ariko iyo nabwo yananiwe agatembagara hanyuma mu myaka igera ku munani akavuga uti naragurishije utuntu twose nta kintu byatanze nawe ubwe bigutere ubukene bikabije rwose ubuzima ubayemo muri iyi minsi mu buzima bw'iminsi ni ukuvuga ngo ntigewe uhinga jyenyine ni ukuvuga ngo madamu we yasigaye kuri uyu mwana uramura muri bo kugira ibiro bigera muri makumyabiri na bitanu ntabwo twambujyana no guhinga ku isambu amwe ku turima dufite ni ukuvuga ngo madamu asigaye aramwitaho kuri wowe hanyuma akajya no kubacisha isuku ko nabonye arya ari uko umutamitse n'ibiryo bisanzwe usibye iryo rindazi n'ibiryo bisanzwe haba n'umuneke mu muzu ari bworohe nawe umuntu ararukacanga ariko tukawugarura umuntu akawumuha hanyuma inzego zisanzwe zahariye mutuye ni ukuvuga ngo inzego zizanye ikibazo akarere ka kibonye noneho avuga ko kazamubuza hariya ibintu ibitaro byamugaye bigatagara ako ngubwo ariyo bakorana na leta noneho twewe tubabwira ko twavuje imyaka itatu ni kuruhande rwa tuto ntara mu cyifuzo ufite rero ni ukuvuga ngo biramutse bigukundiye amafaranga akaboneka uriya muganga wamushyira akamuvura rwose uwo muganga kuko mbere umwana ye aryamye ariko ubu ngubu twamugezeho twatanga miliyoni n'igice tuhamana amezi atandatu ubwo ngubwo tu tuhabona umwana aricaye ni ukuvuga yaduhaye icyizere ko yamuvura rwose agatebe kuko ni umuganga akora ku giti cye ntibyaguteye hari abantu se baba barigeze bihuza kugira ngo baguhe ubufasha wenda bikananirana cyangwa se kuri ayo mafaranga hari ayo ufite uyu munsi cyangwa nibwo utangiye kugira ngo uyabone ni ukuvuga ngo ubungubu nyine mpamvuye ko navuje ubu ngubu kwa muganga mbona amafaranga yacu n'ubu mvuza nawe ngo bigatagara mbona n'ubu ngubu mpamvu umuntu ukora ariko none ubu ngubu nta kintu mfite namba ntaheraho na gitoya ntabwo nkeneye neza bagiye gukurikiranye nk'urumusi ku wundi bafite nk'umutima wa kimontu wo kumufasha kuri urugamba ndiho haba ari abagire ubu hanze yaho ubu hanze y'iki gihugu cy'u rwanda haba no muri iki gihugu bafite umutima wa kimontu bakitanga bakareba ikibazo ufite hano ni urugamba ndiho ntabwo nzigira uzarangirira bivuga ngo dufite n'ikibazo inzu dutuyemo iruhande rumwe yasadutse muri penye yaho ahandi hejuru muri gisenge haradibutse ni ikibazo muri ubuzima imana yemeye gukora icyo kibazo kigihindura uravuze uti dusambu naragurishije uyu munsi ze by'ubu uzahara wasigaranye ubasha guhinga n'abana babavukana batatu babasha kubaho no kubaho ni ukuvuga ngo ufite inzu isigaranye imingota yonyine ariko ntani tumure nta n'umwe wambaza muri nyamunyesi ntagire igihe ntawe uciye ishusho y'imbere y'icyo gihumbi ntubashe kukuhaguramo cyane cyane ubu ngubu ni uko n'ikijumba we ntabwo kogenda ntibihenga ibijumba n'ibishyimbo iyo mituweli se hariyo warabashije kunywa n'ubu nabuze ibihumbi cumi n'umunani nakishyura mituweli ubwo ni uvangwa abavandimwe bagize urwara ntiyabon'umuvuzi ubu imana nsenga ntashobora kimera nuko nta muntu wari warwara kugira ngo warware ibyo yangire nsenga zikomeye cyane turi kuzihumura imwe tuba dukurikiye muri uyu mwanya kenshi hari ubwo tureba ibibazo ariko hari ubwo usanga ikibazo cy'iruti cyawe ugasanga ari wowe byaba bikomeye kuba tubona benshi bafasha bagenda bagirira neza bakabatera inkunga bikagira icyo bibamarira n'uyu mupapa byumvikane ko babaye nawe ari wowe uri umubyeyi urebeye inkuru urabona ko hari ikintu kibabaje umwana w'imyaka umunani utarahaguruka ndetse no kurya mu bigaragara byo ko babanza kumukanjira kugira ngo babashe kumutamika no kumuha amazi yo kunywa ikindi uyu muryango mu bigaragara bagurisha utuntu twabo kugira ngo wenda bavuze uyu mwana ariko ntibyabashije gukunda urumva ko miliyoni zirindwi ni amafaranga atari make ariko njye nawe n'undi muntu uwo ari we wese ushobora kugira umutima wo gufasha hariho nimero ya telefone aho hasi ntabwo ari iy'ange iyo nimero niye wayicaho ukamuhamagara singombwa ko njye ubasha kumpamagara ariko nanjye umamagaye ntacyo bitwaye bumvise wamamagara kugira ngo dufatanye turebe icyo twafashe uyu mubyeyi byaba ari ikintu cyiza gikomeye buriya impande izatwibukira ku mirimo twakoze uko twaba tumeze kose naho twaba tubirimo tugera si bakere babonye iyi nkuru muri benshi babonye iyi nkuru gira akamaro wowe hanyuma dushyigikira umubyeyi uyu muganga nawe tuzagerageze kumuvugisha twumve koko niba ayo mafaranga abonetse yakwita kuri uyu mwana agakira papa nimero zawe za telefoni nubwo zanditse ariko wazivuga ni ukuvuga ngo abantu benshi bagiye gukurikirana iyi nkuru nabisobanura haba ari hanze y'igihugu bazayibona bakabona urugambandi haba hari abandi mu rwanda bafite umutima bakinunda bakareba ikibazo bafite muri ubu buzima rero ni rwose ntagahaguruke no kurya dore mwari mwabonye dore ni ukungukungu ameze ni ukuvuga ngo umutima umuntu ufite umutima waki muntu yamfasha kuri uru rugamba nimero ya telefone simukadi za mtn nkoresha ni zeru karindwi umunani ijana na mirongo ine mirongo itandatu na kabiri mirongo itanu n'icyenda hari n'indi nimero nkoresha zeru karindwi umunani ijana na makumyabiri mirongo inani na gatanu mirongo icyenda na kane hanyuma mu buzima ubayemo n'uyu mwana ntekereza ko ari ubuzima butoroshye na mama we muri uyu mwanya navugane ni umubyeyi wahuye n'ibe bitoroshye ariko ntekereza nibaza ngo ese nyuma y'umwana hari undi mwana mwigeze amubyara kuko inyuma y'umwana ari muri uyu muntu nawe ufite amezi abiri yonyine ni wenyine ariko numva ko abangaba barahagije kuko no kundi gushobozi ko kubatunga ntago nta gushobozi ufite abangaba barahagije nta wundi uteganya kubyara nta wundi uteganya kubyara n'ukuri imana ngira ubuntu ntabwo nabagira neza bitanga kumfasha kuri uru rugamba ndiko bakumva icyifuzo mfite icyo kumfasha nkeneye bakitanga bakagira mu mutima bata umuntu bakafasha uwiteka azabibahendera reka dushimire wowe rero nawe badukurikiye muri uwo mwanya na none ushimire umuntu wese uzagira icyo akora rwose wumva isomo rivuga yuko muri iyo hantu ibice bitanu umurongo wa mbere rivuga igihe yesu yakizaga umurongo w'imyaka mirongo itatu n'umunani umugaye ni umurangi munsi umwe yesu ariko ukoze ibitangazaga kurujya umwana kandi ku bufatanye n'abantu bagiye gukurikirana iyi nkuru ntazashimemo kandi nka kimera n'abantu y'uko ugenda rwa rugendo rukomeye kuva i kigali abadukurikiye muri uyu mwanya ntabwo twe twamusanzi i butare ahubwo we yakoze uko ashoboye agira i kigali rwa rugendo rukomeye kandi ubu ngubu bateganya gusubira nonaha kubona taransiporo byo byari bikoroheye ntabwo binyuze ntabwaga ntahindege ntahapfagaje kugira ngo umuntu umanitse ikintu ngeze ahangaha hanyuma ugiye gusubirayo ingungu ni ingingo ugiye gusubirayo impano igendanye nawe murakoze witeka kandi nabakoreshe mu nshakira bagenda bakitanga bakafasha murakoze cyane papa impano umugisha reka tubashimire mwese waba dukwiye kwihe umureti uvi impano iboha umugisha nawe wabonye iyi nkuru wakoze cyane inkunga yawe nawe irakenewe nturebe inkuru ngo nurangiza wigendere gusa ngo ubwo nyine nibyo yawumve nawe ukozweho kandi Imana impano umugisha kubera iyo nkunga wakoze cyangwa se iyo nkunga watanze nk'uko twabivuze nk'uko nawe yabivuze nimero ze za telefone urazibona aho ngaho natwe reka dutange umusanzu wacu niba wumva wamuhamagara umuhamagare niba nanjye wamuhamagara nanjye nimero zangizira aho hasi ushobora kumuhamagara twese dufatikanye turebe ko twakora icyo tugomba gukora kugira ngo uyu mwana abashe gutabarwa imana iwo mugisha mwakoze cyane ngena rikuzo emire